Tira con visión que tú no te conoces. ¿Verdad? Regalito.
ekomezi tekamenya kuchiru chikaiko kishobora kuchira murabyuka kishobora kuchira kishobora kuhinduka isufiko haboneka iki abantu bagarura iki bagerageza gusubizaho ya forme gafiti murimo murabyumva noneho bagerageza no kubabwira ngo hindura rogari ibonagaho wikwiraba mwakukanya nabonye kubona ibyiza byanyu nshobora mfite umwanya nabisoma nabibasomera nzi ko ari bikenya kurenza uko mureba defo zayo defo nizo zibanguka vuba siko bimeze mu buzima bw'umuntu wese ahita bangukirwa no kubona iki defo ikibi none icyo kibi ndetse rimwe na rimwe ugahita ugira konkirizo ukavuga utega yewe niko nteye siko bimeze buriya nikomeza buriya niyo kamere yanjye niko namwe niko naremye turi kumwe noneho kandi hari ikintu cyakugombanije ntabwo ari ko waremye ibyo rero bishobora no kubera iyo defu ubona bishobora gupfobya icyo wifitemo ariyo mazi akurimo ugahora ujya ute uyasuzuma ubona nta kintu ameze ikindi kibazo mwagarutse ni uko abantu benshi bagarutse nari mbonera udupapuro bambwira bati ntabwo ndamenya icyo naremye ariko ndiho ariko reba ukuntu ungana n'igihe umaze kuri iyi si ibyo byose igihe musigaje menya aricyo n'ikibaye icyo kinini kuruhahagira n'ikibaye icyo gito kuruhahagira esansiyeri ni uko muzava kuri iyi si mwarageze akamaro mwamuhagira icy'ingenzi si igihe muzahamara ushobora kumara igihe kinini ku isi ukarangiza uyivuyeho usa naho utigeze ubaho na neza kandi wari uwaruwe ariko ushobora kumara igihe gito ukabaho neza icyo ugomba kubaho ku buryo usiga inkuru nziza ku isi ndetse no mu gihe uzaba utakiri nk'abantu ntibazagere gute ntibazagere gute bakazabura niyo mpamvu tuvuga kiriziya buri munsi yihimbaza batangira nta bantu babayeho benshi bapfuye tungana cyangwa abantu bombi tungana cyangwa se bari hasi kuki tubafita kuki turizihiza kuki turiyitirira tutaranababonye n'amaso yacu dusangiye n'amaraso n'iki n'ibihumbi kubera akamaro bagize gute nuko basubije umuhamagaro wabo hehe ku isi niba rero ushobora gupfukama ku isi utarasubiza umuhamagaro wawe uzapfa uyu munsi kandi icyo ngicyo muracyumva iyo hariya hari igihe bigera bya bintu bacuruza by'inaha ngaha kubera ko bigira date limiti si byo ukajya kubona ukabona date limiti bageze ariko batarageze bate batarabiguze icyo gihe cyo kugenda bite barabishyura barabitwika cyangwa se rimwe na rimwe bakarebaho babiri bakaba bagiye bakohereza muri afurika cyangwa bakaba ari twe bihitana kuko duhorana inzara ariko se komisa ariko wumva n'umuntu rero se murabizi ko agira data limiti murabizi ko ufite data limiti uyu munsi ni wumva
umva ijwi ryanjye ntunangire igihe kutumagura ni nanjye nanjye usise twamutoke isi murebe Herode farawo tufate farawo urugero Imana yamuhaye ibimenyetso byinshi mutumaho Musa farawo arangira iki Date el mito ya. No fue más en ocasión ni yo piso ya. En ocasión primero. Aquí yo ocasión, aquí fache, muy comense. Après, hay que usar fusa, o por el que casaba ya la dice que te. Y yo ni murí mensajes a Chino. Cyangwa muzazisanganya kenshi cyane Bikira Mariya nyahantu ku isi agiye kukuma kamba bagakomeza ntibamenye ko aranuye yagize ite hano murabibona iyo aranuye rwose iwacu ntazibaho ariko mwese munyura muri ya misitari rakusi muva muri nzu kubera ko yayitanguje Non è vero. I mani erano tremi. Non è che non si può, i mani erano zizi, i zizi, e non si può fare qualcosa, si può fare. E comunque, ho visto che, dopo che un anno fa, dice, non è che era, quindi si può fare qualcosa. Ho visto cubo di mana, quelli che ho visto, ho usato il sangue. Ikwimana w'ubuzima kandi wabyanditse gutya ni ukuvuga ko Imana umuhamagaro wawe wa mbere ukomeye mu cyo wumva mu Mana ni cyo umuhamagaro wawe ukacyo urabyumva icyo wumva mu Mana uravuga uti Imana ni ubuzima nawe ubu ngubu iki ngiki cya mbere gisona muri wowe ni cyo Imana ikubwira ngo ba ubuzima tanga ubuzima twese abiduhamagaye si byo si ku bantu bose ariko kuri wowe ni umwihariko kuko birabwiye before muri conscience yawe ni before murabyumva iyo udafite ishusho y'imana ibyo ni ikibazo nta nibyo nabonye uriho na shusho y'imana ni ukuvuga ko icyo gihe hari Yeah, okay. Okay, if you need to know the rule, need quick recovery, need to question the way recovery, Muzawana, a care point, we need a form on a general career, issue for each in the candy moon. Turikumwe tuvuge no urugero si byo ngiye gufata urugero niba njyewe ngize gutyo nkabaza esperance esperance urabona iki ntacyo abona uretse kuba ntacyo abona ariko ntagihari Wewe usubize icyo. Dok muri bera ko hari ibintu byinshi hano. Hari kare barakubwira ko ntacyo. Wowe ntashobora. Ntacyo ntabona. Biraterwa n'iki? Iki? Apfukira. Turi kumwe? Apfukira ni nande? Kuko ushobora no kumupfukiranye ariko ntuzamenye hari igihe utamenye utamenya kumupfukiranye hari igihe utamenye ikigupfutse hari igihe wigira utamenye uwagupfutse ugakomeza ukaguma muri uwo buzima gisa muri uwo mwijima noneho byarangira hano akahakorera amateka
murumva naha byarira murumva abantu bazamukira he bara na ibyo akuze byose finalite yacyo finalite yacyo nta na kimwe kizagera ubu aha rero noneho niyumva abantu barimo bavuga imana kuko bashobora kumva ashobora kumva ariko nta kizatekaabona niyo mpamvu kenshi dushobora kumva ariko ntitubone ntitubone n'urugero mu kanya mwayumva mwatimiza imana buriya rero ifa kumenya bimeze mu rugendo turimo dukora n'ukwemera nko kuvugura ukwemera kw'abantu ni ngombwa ko umuntu umubaza ubanza ukamenya niba afitanye isano relation n'uwo arimo avuga kivo par exemple Genèse 3, verset 1 jusqu'à 9. Tiens,
service. Dieu créa l'homme à son image. Donc, je n'ai pas mon image à moi. J'ai l'image de quelqu'un d'autre. Ni wowe reba agite yiruka akaza akagira ati kuko
Lash.
arangije arahanuka ariko asanga yarari akerekeza ati be yo Abunika, Mugosi, Mahani, y me tocó una tumba de Salimana. Y me dijo, ¿qué es eso? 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 Imana es Imana ¿Qué es eso? ¿Qué es eso? ¿Qué es eso? ¿Qué es eso? ¿Qué es kandi mureba mu buzima bwanyu igihe cyose mutazakora abango icyo twita lâcher prise muzananirwa buriya niho depression zikomoka bintu ubana nabyo bintu ushaka ko bigenda gutya ugashaka ko urwo gutya ugashaka ko ukabona ngo simbyumva simbyumva simbyemeze emera uko bimeze nurangije ubwira Imana uti muri uku nguku nyari kubwiza usaga por lo menos imágenes a mí me quedan mucho tiempo con lo cual ¿verdad? ¿Qué? Hari te voy a decir esa charla ya no me da un lenguaje porque está jubilado en cierta y ya no está ¿verdad? ¿No? ¿Hari estaba nuevo? ¿No? Yo me toco imágenes y se me sube yo cuelga porque bueno no open lo cual ya no existe. Ariko buri gihe inyoherereza abantu bantu mbona mboneramo ibyiza byawe noneho uriya mudamu rero araza akigera aho njyewe nje gukora anniversaire fete son jubilé de 25 ans noneho arangije ndafite abatwenge se ni yubile y'imyaka 25 ubigeze yubile y'imyaka 25 llena de muñera vacía. Y fetesa, ayer fui feta. Ayer fui, o fetea, jubilé. Jubilé. Brasil, ¿no? Y a duro si va a ir un jumbo. A duro por qué. Ahora, mira, aquí, de caro, o sea, no hay nada. María Medina ha puesto un gabo, yo creo que 23 años. 23 años o 24. 2 o 3 años. Un gabo ya era más de agua, ya era un soldado, ya era una fase terminada. Ahí que acabo de decir, si no se cumple, no me dice, ahora no me cae. No me cae. Ni nada más, me lo tocó por nada, no me lo tocó, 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 no me lo no quiero. Ay, no, arranje. Ah, vos, a tu cobra, vamos, si cayó a la base, fue a ver. Vos, a mi chero, mi chero. Si te quiero, fataba. ¿Verdad? Y mi alegua, va a ver, mi chero, va a ver, está acá en el bus. Mi chero, mi chero, mi chero. Arranje, mi chero, mi chero. Si no hay cosa ni chimita, no, no, ahora, si yo puse mi chico, un gabo, ya, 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 ya,
finalement, coûtez ce mot actuellement. Et jusqu'à maintenant, elle est dit, je suis en communication avec. Donc, qui vit, j'ai vu quelqu'un qui vit dans la foi. Il vit comme il commet. Ah, mais la foi, vous voyez, ça vient de la foi. Moi, je suis, il dit, Jésus avec toi. Jésus en toi. On revient des arômes, il y en a une sur l'état. Inzu nta bwo nta cyo yarusiye urumva yo musoda bigeze aho ku kazi kawo abaha kredi bigeze aho bigeze mu mashuri y'abana abwira yeza ati abana bazingahe agiye kubona abona umupadiri ngo umugabo we yajyaga yari umumisiyoneri yari yarasubiye muri ita umugabo ngo yajyaga ajya kumufasha gutegura za omere azishyira mu kirundi bigeze aho ngaho agiye kumva yumva umuntu aramuhamagaye ati niwe madamu kana na ufashe iki ati wafashe iki ati ati umugabo wawe yafashije ibindi bindi ati ngiye ikintu wumva nakubaje ku byari bigeze haha nyine nakubwira ati sinari nzi uko nzi kuko agashahara ke kari gake murumva muri icyo gihe na sosiyali muri icyo cyose arangije amubwira ati ntushobora kumfasha abana bo biga muri aya mashuri meza meza b'ubujumba aruhuka aratuye aratuje aratunganiwe nguwo uhajuje byiza byinshi imana yaduteganyirije bitaboneshwa amaso ariko twebwe turacyari ku bintu bigize gute bitunyura mu myanya y'intoki urabifata bikagenda cyangwa bikaba oke niyo mpamvu rero imana yongera igahamagara tugendere kuri biriya noneho turebe twihuse ndagarukiriza aho ushobora kugarukiriza ugahandi ndaza kugaruka umwanya n'uboneka cyangwa byose ku bikuzo by'imana iyo rero mubonye imana ibona ko ikuzo ryayo yaremeye umuntu umuntu atarimo kuribona imana yarabuyoye kazi karite igahamagara icyaha kimaze kwinjira mu isi muri jenese turuwa verisa jisikane adisi icyatandukanyije muntu ni iki n'imana gitandukanya muntu na mugenzi we gitandukanya na muntu muri wowe ni nawe umuntu atakibona ari iki tugwana no kwiyakira muzarebe ko pawo mbaso shanje muri bya bindi binaha uvuga ngo sinshaka kuba umugabo uvuga ngo narambiwe kuba umugore uvuga ngo finaruma hariho kugira ngo hari kwigura yarangiza akazareka rirafa pase nakompanyage kelke muri CHK i Kigali kitwa family manager ikintu imana yashaka kunyereka ngo nongere mbwire abantu nongere menye ko ubuzima kuri iyi sa arakanyuze yaba mu gishongore cyane muri kigali baramuzi shoka fabizo abantu bari no mu nzi bari no mu nzi ari umuntu mwiza cyane wari ufite amafaranga wagize ati none ubwo hari afite na yaje nabi i Burayi arihinduza simbiza amamashini bamuza agenda baba meze nk'abazungu ari kumenya barashyizemo amavuta menshi ni kuri yarwaye byamuteye kanseri rero apfa atonyabutse iyo maraso umubiri wose wageraga muri CHK ukumva induru bari baramushyize ahe hawe famiye mucika abantu bakira gute ukuntu yari ahameze ahantu hose hose ku mubiri yaramaze gusasuka kubera iyo kubera konsekansi y'ibyo yagiye gukora ari gushaka finaruma muri iyo fase jesineri ko yavuye n'imana kuko duhuye mbere imana yari ariko hari aho byageze ati mushakire abantu bamufasha baraduhamagara tugere
kubisa bantu barabara kandi kwahura bagenda nibaze murabyo harababara ababara dashi zakite kubera ko cyo cyo imana yabari harababara mu bibazo bahura nacyo kubera ko tagira iyo sense y'ubuzima ingorane zabashikiye mu buzima n'ibyigisho imana rero yaza igera kuri Abraham umuhamagaro wa mbere tubona utangira igihe Imana ibona ko ku isi ubuzima bw'abantu bwabuze icyerekezo n'inzira Imana imuhamagara rero umukambwe w'imyaka 75 witwa nde umuhamagaro rero numve hari ibintu bitatu bine Imana imutegeka ari nayo nzira umuntu winjira mu muhamagaro rero kuko Aburahamu ni we mu figure c'est lui qui est tout comme lui ni une figure ou quoi quoi donc là Abraham rero Imana yaramuhamagaye amubwira yamusangira amubwira iti Abraham ngiye mu bitatu imusaba uhabwira Abraham ati cyane murabizi nigeze ikihe wimuke kwimuka wimuke sibyo uve mu gihugu cyawe kwimuka no mu gihe cyose ubuzima bw'umuntu wemera kugomba kwimuka bukava aho we we yamushyize cyangwa abandi bamushyize cyangwa aho amateka yagize ate yamushyize bukajya aho Imana yagize ite kwimuka kite ton pays kite ton pays quel est le pays d'Abraham d'après vous le pays d'Abraham, c'était son cœur, c'était son moi, c'était le moi. Donc, il est quelqu'un qui est là, qui peut écouter le Seigneur, mais qui est lié à ses projets personnels. Donc, toujours, où il y a une personne qui domine chez nous, c'est toujours le moi. Donc vous avez dit que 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 vous avez ahakabiri Imana imwereka icyakabiri Imana imusaba kuvamo mu muryango wawe umuryango wawe itanga imiryango ikaba ari nayo itanga ni gute imutegeka kuva mu muryango ta parente dans la Bible on dit ça qui était ta parente qu'est-ce que cela veut dire pour toi vous savez que l'on peut dire qu'il y a un peu Avec un micro. Hein?
Donc, des fois,
sinja kwa wana wazia mchutu wakwa kandu ga toya mwabiyo mba akumu na aburi mba ichashaka kuwa kyo nani mga hele chizicho owe abona kulicho hano wenda wazungu ina tango sabi kuko wabiyo iwa debero kama hili chezo mga ana wakuni chishe karitezi sikuwa mbeze si watu sere kwa mbele watu arashuki huku shakira kujeza ni kira kana kushakira Shaco, a paga, na outra vez.
nzu ya so muta yimba mo nta nta nzagera na nawe sezera na muta so ho Dieu ta imana sho kugira ngo aliyas kuko imana ndi so ufite mu ndi so so fina fina ma tia le double père ramba ikero ni aha no ne mo ko ichali ma mumba un día so, no, bueno, y viví un pedito, huye mucho un sape. No, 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 anda, ajá, dijo a Pedro, y chibuco y mani sape. Ok. Bueno, no, no, como si mandara a un puta y ya anda. Abraham ni nani mabasudira ngombere yitwa Abraham nyuma bizarangira yisende Abraham kandi noneho abaye umubyeyi w'abantu benshi bazemera Abraham Abraham ni izina rya se Abraham hari hadi sana nabyumva hari hadi yongera donc igihimana imaze kugirana nawe alliance iravuga ntibazongera kumwita Aburahamu ntibazongera na Sara ntibazongera kumwita Sarayi hari iya yaheruka kubera iki kuko Sara iya iyi bavuga ngo yari umukobwa wo mu bikomangoma umukobwa w'ubwami umukobwa wa wundi nyine iyo i imana yari ikuraho iyo i iyo iravaho ube witwe Sara ni muri icyo gihe none Imana imubwira ngo imaze kubwira Aburahamu na Sara noneho mu gihe kubyara izaki igasobanura iki ibitwe iki ni ukuvuga mugiye kwishima ibyishimo mutari mwagenda mugira gute mukira kubera ko bemeye gukora urugendo rw'ukwemera uru rugendo rero rwatangiye asasani kenza niba mubisoma mukagera muri Genèse 17, verset 1. Nous avons appris ces derniers diables. Nous dirons, il y a un petit camion qui est dans les tchèques. Vous avez un petit camion qui est dans les 24 ans. Vous 24 ans. Thank you.
kuchenza kwa na chareva aiko nye kuja kumba na kunda kumba na kunda na aiko kame ne ayo kusuma kufa ayo kusuma ayo aller là où tu veux ou aller là où Dieu veut. Si aller là où Dieu veut, ça dépendra pas de toi. Vous me rappelez pas? Tu as vu qu'on a toutes les images, il y a des gens qui ont été choisis. Avant de savoir quoi, pas ma taille. Il y a des gens qui ont été choisis, il y a des gens qui ont été choisis. Alors, il y a des gens. Quelqu'un qui a. Ahora me llamo un quilombo. Si capté eso, yo no te. ¿Es que la discuté con Jesús? ¿Es que la dijo a Dios? Pero yo no soy practicante. ¿Cómo te hago? ¿Me comprendes? ¿Me va a papiar? ¿Se me va a echar? Muhammad, the man in Gender, could have been sent to the car. Imagine a shop. You saw who went up, kind of. How could you enjoy your Jamaica? You know, seven patchy young, you know, seven pala we have. Me, Mathieu. Is that a young Baba Pundi? Arrange a tea, and of armor picture. Asama abili kwa peto na ba peto waroka. Bani yeza ni zavala mbisha kuyo vile. Bara mbisha. Yeza tini mutsuru kato. Ni wazi chati tu nyema jendila. Mungu na mbili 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 mutazi chati ni mbosa. Ti mutsuru kato. Mkato waroka. Wajaze hivya, yeza hivyisha. Bakajawari ya wakati mbila wati shakuria mbili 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 mbili. Kila fundi mbili kwa mirewa chi mirewa mirewa baadhi cha ya mafi si ni kwa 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 Kanda za mungu senge, ezo zaazi. Uza mungu. Uza mungu jishiri, zetore na mbele ya nami. Mbuto mshikani, no. Imi ya kaya usumazo senga. Uwechara baba.
Montrez-nous le Père.
on va discuter avec lui. Tu ne partes pas. Je n'ai pas vous dire à vous dire. Il est sacré. Vous n'avez rien. Vous avez dit que Romain vous a dit pas ça à Zamou. C'était Yahweh, il m'a été chingé. Tu vas voir la Noé. Après 3 ans, ils ont compris. Ils ont compris. Voilà. Et qui, pourquoi ils sont choisis? Ils ont compris. Alléluia. Iyo nshatse kubyumva ku giti cyanjye combien de fois nari wari intambara yo kureka yo kureka ubutumwa yo kureka yo kubiva kwa mugani wawe plusieurs fois le combat ça m'est arrivé plusieurs fois une manière c'est bizarre ça il faut que d'avoir une rouge de basse il y a une autre une déva j'avais un grand frère qui m'a dit que j'avais oui posé le mystère de Dieu. Parce que Dieu ne révèle pas tout de suite. Dieu ne peut pas te révéler tout de suite. Tu chemines dans la foi justement. Tu ne sais pas grand chose. Tu dis oui, tu dis me voici. Mais au fur et à mesure du temps, vous ne pas, on dit le bonheur, il chauffe dans la Seigneur comme il faut qu'il s'agisse. Il était surpris. Donc il était quelqu'un qui a compris la guerre à la chambre de l'Église. Mais je ne sais pas. Je ne sais pas. Hari ikintu uzashobozwa udasanzwe ushoboye mu buzima bwawe. Udasanzwe ushoboye mu buzima bwawe. Nicyo bita ngo umuhamagaro wose haberamo ikintu bita episode satisfied. Episode satisfied. Nimurebe Petero wagira ubwoba imbere y'umuja avuga ati sinjya mu musinzi akangwa n'umuja. Mais regardez, après la Pentecôte, il est devant 3000 personnes. Il est en train de dire c'est lui là que vous avez crucifié. Bien, je vous dis. Cédric est un Suisse. Il y a un champion du monde pour les Bicos. Je vous assure, il y a tout ce que ça va. Il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps.
Usome reka tuyere muri koti wa 13 ili ya 13 Dore nabuza. Yeza tura ba 12 nababiri. Aba ni intumwa ariko ba sentore ya episkopi. Cyangwa umusesentore. Marke tuwa 13 avant. Hanyuma yeza azamuka umusozi maze ahamagara abo yishakiye ubwe. Murabyumva? Aha niho hantu mu kintu cy'umuhamagaro hari ikintu kivuga ubushake bw'icye. Ntabwo ari ubushake bw'umuntu gusa. Abo yishakiye ubwe baramusanga abashyira ari 12 kugira ngo babane nawe kandi abatume kwamamaza inkuru nziza abaha n'ububasha bwo kwirukana roho mbi. Murabyumva? Abaha n'ububasha bwo kwirukana roho mbi. Bajye kwamamaza inkuru nziza abatume kwamamaza inkuru nziza abahe n'ububasha bwo kwirukana roho mbi. Ok. Abo ni abangaba ni Simoni yahinduye ibya Petero Yakobo mwene Zebedayi Yohana umuvandimwe we Filipo Andreya Bartolomayo Matayo Tomasi Yakobo mwene Alufeyi Tadeyo Simoni na Yuda. Tufate noneho Luka nyuma y'ibyo nyagasani ahitamo n'abandi 72 maze abohereza imbere ye 2 mukurikire mu miti n'ahandi hose yajyaga kunyura ababwira ati imirima yeze ni myinshi ariko abasaruzi ni bake musabe nyir'imyaka yohereza abasaruzi mu mirima ye ngaho nimugende nabarabaziza mbohereje nk'intama ngaho nimugende dore mbohereje nk'abana b'intama mu birura nimugira icyo mujyana kaba gasaho k'ibiceri waba umufuka za rumeto mwirinde guhera mu nzira murabukanye urwo rwose muzinjiramo mubanze muvuge muti amahoro kuri ubu niho ari umuntu w'amahoro amahoro yanjye azamusakaraho nahabura azabagarukira. Murabyumva ko dushobora kumenya isabu rya mugume muri iyo nzu muzaba kandi mugira icyo babahaye kuko umukozi akwigiye mu cye ntimukahave mu nzu mujya mu yindi mujyi wose muzinjiramo bakabakira kuzarya ibyo baha bahereye ukize n'abarwayi muhasanze. Nabyumvise? Mukize n'abarwayi muhasanze. Kandi mubabwire muti ngoma y'Imana ibari. Ok. Mugere kuri verse 17 none. Mwakiga icyo nashaka ni uko mwumvise ububasha Yesu yahaye intumwa 12 kwenda ko yahaye abigishwa 70. Ni ukuvuga avec les communautés nouvelles n'abandi bantu baparticipa ku busaserdoti bwa Yesu Kristo mu bubasha bwe. Murabyumva? Kubera ko baba bemeye gutanga ubuzima bwabo kugira ngo Yesu akoreshe yogeze iki. Yesu rero abaha ububasha. Murabyumva? Murabyumva? Ok. Aha noneho kuri verse 17 babigishwa uko ari 72 bagaruka bishimye cyane bavuga bati mwigisha narahumbizira twumvira kubera izina ryande. Hari abandi bagiye batorwa bitunguranye urundi urugero rwa nyuma natanga n'uyu mugabo witwa Sawuli. Sawuli witwa Petero Artenet muzabona ko yari imereyewe mu nzira yo gutoteza Imana yica abakristo yari afite ishyaka
Se pase.
ariko bashyize volonte yabo hamwe kandi iyo volonte yabo imana yayibyajije ko esuise arabinspira kugeza igihe uriya muntu bamugereje imbere ya yesu yazamukiza ukwemera ngira ngo ikibazo rero uri kumbaza ni ikibazo kijyanye n'ukwemera wiyumvise icyo kintu ko gishoboka wenda icyo urimo ubibaza cyane ni resulta uravuga uti hari uwabikora wenda ntibihite bitanga iki resulta metise de foi njya nakira muri kote abantu baje bashakisha imana nyuma y'uko ababyeyi babo cyangwa inshuti zabo banapfuye ariko akavuga ngo mbere y'uko apfa ukajya akambwira gutya imagine toi ko uwo muntu yapfuye atarabona iki resulta burya hari imbuto utera igatinda mu mipaka ariko ikaba itaranapfuye nyuma y'igihe ikazana ibintu byayo uri kubona hano bya iveri nyuma y'igihe ukazajya kongera ukabona yameze bana ntekereza rero ko icyo kintu kikurimo ntabwo ugikora kubera wowe uragikora mu izina rya nde rya yesu kirisitu niyo mpamvu uwugikorera niba ari umwana w'imana ibyanze ni ubuzima ntaha icyo gikora umugisha imana irashaka gukiza vuba si onosi feri kake shosi tuzahagarika ibibi byinshi ikindi ndabona umuhamagaro rero uwo ari wo wose uba umwana ukaba ufite ubutumwa bifatanye umuhamagaro ni ijwi ry'imana riguhamagara kandi iyo imana iguhamagaye nta negosiyasiyo ntabwo ikugisha inama ntabwo ukwiye kujya impaka na rimwe mu muhamagaro haba hari ubutorwe ariko amaherezo y'uwo muhamagaro hari ugushaka kw'imana ubwo butorwe bugomba kuzuza murabona utowe avanwa muri rusange agashyirwa ahabonwa nk'ikintu cy'umwihariko turi kumwe ni nka yazangenwe ufata mbere yo kuzigira ukazishyira muri pepiniyeri urabyumva ukazitaho kugeza igihe zimariye gukomera noneho ukazazikuramo ujya kugira ngo uzitahe hanyuma rero muri kiliziya twaje kubona ko abakristu bose mbere na mbere bahamagawe ku butagatifu buriya yesu yasize avuze mu bivugana nk'uko so mu ijoro ari iki ari ubutagatifu rero ni ingabire imana yahaye abemera bose urabyumva buri mukristu wese ashobora kugira okasiyo imutagatifuza urabyumva ariko ibyo ni rusange ku bakristu bose babatijwe ariko mwumvise ko umuhamagaro ko ni ikintu cy'umwihariko uhabwa gukora ngo kigirire abandi iki ni ukuvuga mbere na mbere umuhamagaro wo muri kiliziya ni wowe bigirira iki umuhamagaro rero wundi wa mbere ni igihe wumvise ko hari ikintu imana yagushyiriyeho kuri iyi si ngo kizagirira abandi iki iyo nshya harimo ducurangira kigwa nitwe bigirira akamaro bigira akamaro abandi ariko bishobora kuba byamusabye foru pesoni urabyumva agahagarika imirimo ye akahagarika ibigenewe gukora niba abikora konsa umurwa hariho yisi hari ikintu yemera kureka agirira iki abandi iyo ni umuhamagaro icyo gihe biba ari umuhamagaro urabyumva bitandukanye n'uwabikora akubwira ati mwaza suwite ye ndagerayo kamwe mu bakandagira hanyuma rero numva narangiza hano wenda nimugoroba namenye hari aho twirukuye noneho ku muntu w'amagaro uza noneho ukarema itsinda ry'abantu bashobora kwishyira hamwe nk'uko nka hano bakava muri fraternite noneho turaza kureba aho bari ku muntu w'amagaro wa fraternite aho bari kandi mu rwanda cyangwa se mu mijyi cyangwa se mu rwanda cyangwa se n'ahandi hirya no hino mu bufaransa n'ahandi muri canada n'ahandi uwo muhamagaro ugenda uza n'ikimana ibona ishaka gukoresha abo bantu
imana ikaba yarashyizemo ingabire n'umugisha wayo muri Kristo. Nubwo rero nahagarara hano, niba hari ikibazo.